ubwo nti bwa bwo ry'inyene mbagwirira bwo kwiga imibare n'umwige kuno uko managing ibintu cyumweru cyumwe bikakunanira koko ugiye kunga ngo babiri iminsi mvasha wagize uti iminsi ibiri ako kwigeza nyuma ngo nyine ngiye mba mbabwira ngo abantu mubana n'aba byo munyigiraho umwe mvasha umva rekera uri cyaho ukwangiza umutungo w'iduka urabona ngushaka guteka umukiri wowe Jesus tebera abantu bagutuma kuza gusura muramo wawe bakagwa kamvirompe kare mutwe tuntu byibuze ibyo bintu yo babishyira mu gikapu akaba ari cyo bapanga mu byukuri ugutuntu turi maho ngaho twamaze byibuze n'icyumwe Tenye fungo ryose anje nikoreje yanjye mwikorere umuhama Nundi azakaze Na supa DP mineke tukajya dukora umutore. Muha. Ndatekerezo. Wazayishyushya rimwe nkumva ukuntu ni. Ahite bicyara. Ke kata ki mze mbanze nu Aja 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 Zaji barazi beshya mu muhama Sindi imyanda Nze bundi mare ranchi ya Kanje bimeze bite tebera kanje bimeze bite bikiza byose zanga undi wowe murajya he ese ko numva nuri nabi mwana uri mubiki nahinje gukura n'ese naribuza hanganje gukora kuza kundeba ukaza ntura hejuru inzugi z'igipangu cyanjye mba nafunze nadanange nguje kundeba kaho ugenda wamboye Ariko sinda numurumbu banza ari byo waremwe nge urarebye ubona ngenza nkwe ninda yo kurya utwo tuvoka nuko tuzi ari mekira niji ngansomya aho nigende gasoma sogongya kunanga so buja gasanga usoma ninda numurumba akagukubita gucurikamo urende umbwira ngo ngusomye nagumaze kumbwira ninda numurumba ariyo furumire nkozemo kuto watinyuka ukambwira ngo ngusomye kunango yanjye genda ugaruke nasoje kuri Erega nubwo wantu kunukuza nabwo nagenda narimagaze kugipangu cyane nubwo kidashinga mbona uri kunywa ndavuganire kanze unsomye ubwo urumva rero nicyo kinzanye ntago nagenda nasomye rwose okay cyo nari gutagenda udasomyeho kumaho ngaho gutegereza iyo bintu uri kurya kari bwo bwa mbere mbonye umuntu abirya wamaye nkumva kumve wumvisha ibirenge buryohe n'uburibwe bw'urushinge aho kubundi wagiye nkareka kugutera kariho waherugwa muri koma wamba bari wakigende ko turi inshuti rwose Ako mundi reka nkubwira kankeze. Ariko genda. Nyamara nari mfite n'izindi diru z'amafaranga twapanga tugapanga ukuntu tuzakorana cyakira kakejo cyangwa ngende nyikore ngenyine. Cyane uzagikore wenyine. Ako vuye mwe. Nga cyanivo kuyibororere ubu cyanze kuyigeza iwa. Nesubwiye yose urayiba none se turanganya kandi nayiguri gira urebe ko ara ko arokora yaryoshye ariko ndakamena wakoze kukamena kukire yawe ngongerama kandi nibura nese vuka ndayirishe ngirishe none se usanzwe yirishe Natsungana ndayirira wansukemo nibura gakekiramo gake. Uko nka guhaye kubera ko ejo dufitanye deal ni baduhemba nabwo nzayakataho. Nwe ngo unongere nwe. Ako mva nkubwi yavuka yonyine n'ubu byanze bireke ukomeze wicara umva. Nyera. Avuye mu mudimu gakumbura icyaro. Kuno yajya gatwirarira. Tujegere sha wa mwana uracyari mutoya. Iyo utarabona ugira ngo ibintu byose uzabona imbere yawe byose ni byiza. Isira gufatiye ukanyereka gukona. Ukagira ngo ijuru ryarimutse. None se nangaha cyangwa bintu nangaha ahubwo ndabona hano hanafunze ubwo urazenguruka kwa ryango k'inyuma
niho uri bumusange nangire kamanyere mu rubongo turaza kubona ndagaruka kumureba kazu chaka bisibi nibyo bita gutabara umuntu yaragize harindi muramu wange aransuye mukasanye igikapu na envelope nizere kazanye ibiryo nzarya ku kwezi kose kabisa eh karibu rwose karibu nizere ko bagupakira ibintu byinshi cyane mu na akuvuna Hakubu ndi nibiki bapakye mahanga ko numva kiremeye. Aho ngo harimo imyenda inkweto zanje n'utundi twenda nambariramo imbere. Nta kindi kintu kirimo. Umuceri birayi kuko igitoki cyo nticyajya marika amavuta nka des cyangwa sinks yajya na rito yajya. Nibyo bintu birimo. Aho nakubwiye harimo imyenda n'inkweto n'utundi twenda two nambariramo imbere. Kindi kintu kirimo ni bitabo byo nkorera metide. Jesus. Ndebera abantu bagutuma kuza gusura muramo wawe bakagwa kamvirompe kare mutwe tuntu byibuze ibyo bintu iyo babishyira mu gikapu akaba ari cyo bapanga mu byukuri ugutuntu turimo aho ngaho twamaze byibuze n'icyumwe ako n'ubu sindasobanukirwa ikintu uvuga ibyo bintu ndi kuvuga bapakiye mahanga n'ibi use ni wasanga bapakiyemo umuceri n'ubunyobwa kandi ubunyobwa bwo nabukunda byibuze nizeye ko bashyizemo na kwa mayonnaise ariko abantu bagize ngo mu rugo bashinze restaurant urabona naze n'ibyo bitetse koko ninde se wakubwenguza n'ibitetse aha ngaho namakara njya namba burangira n'ishyamba niraho hepfo sinagenda nkatashya wagize ni mugi byangora yewe uracyagorwa ahangaho harimo inkwe gikapu cyuzuye mbura wonze shyira nzishyira mu kamvirope numbwire ko naho ngaho nta kintu kirimo nyereka ndebe tuno papa batongure vuba kugira ngo nyamwamara ndi gukina n'abandi bana ahangaho ariko se ko mbona bagupakira ibintu byose aho kugira bagupakira ibintu zaryo uri ahangaha bagize ngo ahangasigaye nkuriye depo y'ibiryo cyabagize shaho ugiye ku rugamba ibiryo uzabisanga nikiriza amazi erega n'icyaka kigiye kunyica ibi nibyo uraza kubimbwira amaze kuruhuka yewe fa kwinjira n'ubundi kandi ibyo ngibyo bizamo Action. Wese ugenda se? Henda giye nuncaka zo kunsama nyuma y'inzu araruko no tike kuba dukinira makarita. Eh aho ntari. Nuje ujya kugenda usige wegetseho hano hanze abibisu. Waramubonye? Naho hari kanje kanje konzi katajya siga kinguye cyangwa yasinziriye heavy ha urino uje mpamagara kanje kanje ari imbere y'iranzu umara kina makarita eh musigara aho ngaho bangutse ene serivi we waje nahagira njewe njewe maze igihe kuva bafunga amashuri ameza atatu ashize ndi na sha sikona nitwe ndi bwigunge kize muri iki cyaro ndatungurwa ase titi ko yatinze Fati yo kumureha dusigaho ngaho bagana ndabona babonyeho baziranye. Mbasha, gira ndebe hari inyuma makarita mashyashya nasize, niyo hasanzwe yanzanire. Hakuse mwaretse tugakina yanjye yo, murayasuzugwe ngo nuko ashaje. Ariko se amakarita uri gucanga ntave mu ntoki, ninde wayakina. Ego impamvu y'impamvu ngo dukine nuko ari ibimenyetso. Iyo atayirumyeho aba yaranitseho. Uzi uyu mujama afite uri impamvu ejo bundi yansindaga. Ntakinaga gahita ashyiraho bwana, akahita mpuguza ngarandiye. Huyu afite ubwenge ngo imashini ipima fanta. Uzarebe imashini ya fanta. Do, na bigirenze umubare. Uyu nguye. Ne kasha, umbara atagendura yo kahari. Kazu, none se waje hano nkakubwira. Kira ngaha nta kibazo. Aba nabajamo nari. Hari ikintu cya danje suke kumbwira. Okay, nta kibazo reka mbikubwira. None se nago turi buriye. Turye turye kise mu nzu nta kintu wabonye wateka. Gusa kiraritse urunda n'urutwe gusa. Gendure mu nzu harimo umucara w'uteka. Tonto ya makarita nsanzwe adahari. Sanga yigendera. Umva mureke dukina ngo ngo ndi ntari. Eh. Ntari turi. Yewe vuba aho. Ndi ko muri bunyene none amakarita yange ari ibimenyetso mu gihe cyakina ko. Eh, turagucunga bya hatari turebe ko watwi. Nta muntu n'umwe wemerewe kuroba. Sibyo yabanje kureba uragure kuroba direct. Nta bintu byo kuvuga ngo urashutisha ngo ugire biki. Nta bimenyetso hano biri. Kureba wowe niba atari wowe. Urega umuntu ukintu muranye igihe. Ndabanya magambo dukine wana ndabanya magambo Canga ariko ibyo ucanga tanga nawe cyo kugubaza ngo byabangahe mwama yagakinose akose wure cyo kwiruguza uvambwa ibintu ntagubona ko twuzu twari mu twari bya iya kanga iya kabiri nayibonye gitego aha yakira ko ibyo by'amategeko y'igitego ni amategeko naya ari zo kiriri ha eshatu eshatu halo Eh. Waje ukaduka suka bifata. Amaze kuba ngahe? Ah.
mubwira guhereze abantu umuntu najya kuyashaka za yamavu bahanga akushobora nanirwa gukinuka za mibintu byo kwikopesha uracyaje ya mico yo kwikopesha abora guwe kabisa ubundi wagiye kwishyura ideni kwa mukope genda wishyure yego sha babyihore kuri no minsi ibintu byakomeye uzo kugira ngo nyinguru ugende sigane ifashisha madame kugira ngo afashe ku rukinga shaje wicucukira uyu sara cyavuga nuko yibana sha nge naguze ejo bundi umuceri nayo narapanze kurya icyumweru cyose ibintu bankoreye ubwo ni bwa bwo ry'inyene mbabwira bwo kwiga imibare n'umwige kuno uko managing ibintu icyumweru kimwe bikakunanira koko ugiye kunga ngo babiri iminsi mvasha wagize uti iminsi ibiri niyo mpamvu nyine ngiye mba mbabwira ngo abantu mubana n'abantu ujye munyigiraho mwi mvasha umva rekera urekera wowe kwangiza umutungo w'iduka urabona ngushaka guteka umuceri wowe no urabona ngo ndakuboka hejuru injiji bohereje nani igiceri cy'icumi cyangwa ikintu cyo kurya yazanyira mva harwana rwaje rwikorenda n'urwo ushaka guteka inusu yose nzaryaho gatatu bwa kane nka samura hari ikintu waje wikore wazanye urutwe n'amagambo gusa none se muri amuha ko hari buzayigeho kanuri umwe turi babiri twagiyeho rimwe ubwo naringiye kuza kwaka amafaranga ngo njye kugura undi ndabona uyu nguyu yaremuke umvira kandi kubonye umwami mukobwa mwamaye akazi wagira ngo umwami mukobwa ukora muri banki ubu ntiyagiye i Kigali ngo gushaka amaronko yigize agaruke ujye asaba i Kigali numvaga barwamagana wasanga barafunze ataraza ahubwo se wamuhaye amafaranga ngo ajya kongera ngagura undi muceri kombona uyu nguyu yaremuke amafaranga mfite ngayo genda ushakemo ikintu uryuze uryama kuko njye wasanze maze kurya umuceri w'uwihore tuzawuteka ejo akira kandi undi imbere 5 wayagiki cyangwa wambonyemo umuntu mwitabi eh nimba yavamo itabi ngo nari nanguruka yicuruza ku nguka rya mirindaza cyangwa ugende bagukopa se batakuza umva genda bagwe irya senkaniriba kandi umva imbere utumuke mwiriwe tebera bangaba ngo bose mu baragenzwa n'iki kuba twariganye nibyo bibaho uburenganzira bwo kunsura igihe baboneye yisere ko ntakintu bari bukunsume kuko ntacyo ndifite mwiriwe ariko se kutwikiriza ni ngombwa ngo ubanze ubitekerezeho amakuru yawe akose ko numva wowe ufite umushiha wowe bite bya ako n'ubundi biragusa ubundi wabungana utya amagambo nakure karibu ariko tugirisha aba mugiye guteka harya ukundi mucerera terwa nanga sauce kareko cyane cyane yari ko inyama ngo ari ako inyama ubwo mwakizani bikuye umuceri cyangwa ubwo gasite twa tukozani ubwo reka twigendere oya muwe muretse umva teka umuceri barya kuranga n'ibishyimbo utabirya byihore ukara wurumanga ubundi se abona ko gacare kaduhaza umwana agenda wongereho undi wawe kuyongera hundi uzi ko ajyanwa muri kungohereza kudaha mu buniko bwa nyogokuru umucese mubonyemo amasaka kuryo n'abanarahunitse umuntu tekongu udahagaje kurya uwawe umva twigendere story twazijyana n'ahandi wowe muri tera gatebe hanze ugende uzane undi muceri mu muceri urahari se sino so wari wambwiye ngo uzagiye kandi hari yo nyine ese wundi mwari muje kunga izo story mushaka kurya tubonye mugiye guteka twumva turabishatse ushaka aho bakoresha ubukwe nge nabukwe nakoresheje gusa kwabona birago kobwa beza nkamwe mugenzwa nini muze mwicaye tuganire nimpamvu tanze mugiye